nibisanzwe mu pira w'amaguru nekereza ko akazi k'umupira w'amaguru iyo bitari kugenda neza utari kubona resulta byanze bikunze ntago agahenge akabona ariko umupira w'amaguru ni siyanse nk'izindi zose nukomeza tukora turebe ko dushobora kubona natu intsinzi intego yari igikombe cya shampiyona biranga igikombe cy'amahoro bisa nk'aho n'ubundi mutegereje umukino wo kwishyura urebye bira ya polisi y'umwaka twavuga ko ntago ari nziza ku ruhande rwanyu niki kitageze neza koce ntekereza ko wihuse cyane kuvuga ngo bira yacu ntago ari nziza reka dutegereze hari umukino wo kwishyura ushobora kuduhereza kalifikasiyo hanyuma hari hacyari n'imikino ya shampiyona nayo ntekereza ko icyo kibazo umuntu ashobora kugisubiza neza byibuze shampiyona irangiye na peace cup irangiye koca nyemerera tujye mu kibuga gatoya mwagize mashe mutabonye navuga ngo amakaziyo menshi muri boxi mwene mwagira gutera amashoti ya kure ama cyerewe ya muhajiri usibye nk'amacross make ya mwagerageje wenda gutera muzamba mwaka ya kuramo pla y'uburyo bw'imikinire yanyu cyerewe mu buryo buri offensive niki cyayikomye mu nkokora cyane ni block za gasugi ko yabonye itego karira blocka cyangwa mwe n'ubundi mwari mufite yo plan yo kuvuga ngo reka tujye tuyiterera imipira kure niki cya destabilize donc usatirize bwanyu kitabona igitego urakoze cyane nagushimire kuri analyse yawe kuko ibyo ikibazo cyawe kiragaragara ko wakurikiye umukino cyane kandi na byiza nekeza ko kumusesenguzi mwiza ni ukureba match ukanayanaliza plan du jeu yacu ntekereza ko yapfuye parce que twaje kugira ikibazo twankese igitego kuri rerere navuga ko iri individuel ariko byahise bihereza avantage gasogi kuko deja yari yadusuye gerageza gukora block media so icyo twagomba gukora rero byari ibintu nka bitatu kugerageza gushotera imipira kure kugerageza gucisha imipira ku mael tukakina ama centre kugira ngo nibura tubashe gutsinda ikindi cya gatatu kwari gukora ama creativite imbere y'izamu tukabona amakufra tukaba tubashakishiriza igitego kuri balarete ariko navuga yuko equipe adverse yagerageje gukora ibyayo neza umukino urangiye ari igitego kimwe ubonatu turagiye tugiye kwiga turebe uburyo natu dushobora gutegura umukino wo ukurikiraho turebe ko natu dushobora kuwutsinda koca hari abakinnyi babiri b'ikipe ya polisi hariho uwitwa Ndahiro Derrick n'uwitwa Moses tutari kubona bafite ikihe kibazo icyo kibazo muzakibaza umuvugizi w'ikipe ko bivugwa yuko hari ikibazo mwamwaragiranye mbere ya match ya Gorilla byaba ari byo navuze ngo icyo kibazo gishobora gusubiza umuvugizi wa ekipe neza kuko ntekereza ko waza wese muri ekipe abanyamakuru hano mwese muri inshuti z'abakinnyi ndibaza ugiye kumubaza yaba Derrick yaba Moses nta muntu n'umwe wigeze agirana na crochage n'umutoza cyangwa n'umukinnyi mugenzi we ariko nimugerageza mukakurikirana neza muzamenya ko muzabona ko harimo case ya discipline ariko ntekereza ko ibyiza ni uko umuvugizi wa ekipe yazabisubiza neza kuko nibo baraba barakurikirana case yabo biravuga ko bamaze no gusubira mu gihugu cy'iwabo mu Buganda batari hano nibyo banze umenye ko hanze bagiye aho gose tubizi ko bagiye ako baragiye ndumva ufite amakuru meza koca ariko umutoza mukuru aratoza kuri bande tushe mu kuvuga nk'imikino iheruka akaba ariwe uza kuvuga uwo muzigo ntabwo ukuremereye surtout n'ibyemezo byo mu kibuga kenshi atari wo bifata ntabwo bikuremereye ntabwo ari byinshi icyo bita staff technique ni iki bivuze ngo inshingano wowe noneho zo kuvuga zaraguhari ubu ngubu gute wabisobanura gute ubusanzwe umutoza mukuru niwe usobanura ibijyanye umutoza mukuru ntago ari we wenyine ushinzwe ekipe staff technique iyo dutsinzwe dutsindira hamwe iyo dutsinze dutsindira hamwe ibyo navuga nawe nibyo yavuga ntekereza ko nta kibazo kiri azongera kuvuga polisi itsinze ntekereza ko kereka niba aribyo byifuzo byawe aribyo byifuzo byawe byaba byiza kubera ko wifuza ko polisi izatsinda amen imana ishimwe kandi yumve ibyifuzo byawe ntekereza ko ikibazo cyo kuza gutanga interview agize ikibazo se arwaye se
atari ko bimeze uyu munsi ubizi gute gute ari umuganga yatoje coach eh yatoje ashobora kuba yatoje ariko adafitijwe no kuri Bugesera yari yasaraye eh wowe to kuri Gorilla kuri Gorilla ntekereza ko ibyo ngibyo ntago tugomba kubi sintekereza ko ari ngombwa ko wabimbaza ntekereza ko ikingenzi ari kumbaza ibyavuye mu mukino nka gusobanurira ukabyumva neza ibyo twakinnye nibyo wari ukwiriye kumbaza ukanambaza byibuze ibyo tuzakora kugira ngo tuzabashe gutsinda aho kumbaza ngo naje kuvuga umutoza mukuru ntiyaje kuvuga icyo si ikibazo nta ntekeza ko nta kibazo kirimo juste mbere na mbere kore gutakaza umukino none munsi wari ubaye umuntu abikomozaho byaba byose gasubira yibona umukino ubanza ni iki mugiye gushyamo imbaraga muri kino kimwe kimwe gisigaye nyika ko igikombe cy'amahoro ari target kugira ngo mure uko mwashova saison ni iki muzakora mu mukino wo kwishyura niye mugiye gushyira imbaraga kugira ngo muzi muzazanereze iti positive uko biri kose ntekereza ko plan DJ yabo twayibonye ntabwo tubizi neza ko approach bazaza bafite ari nk'iyi ngiyi ariko ntekereza ko ubu ngubu no kujya gushakisha uburyo dushobora kumenya buryo niba ramukabazanye approach nkingi tushokora iki niba ramukabazanye approach yindi tushokora iki ubu ngo ntekereza ko mu bitekerezo bya kintu cyo kintu tujye gushakisha dushakisha umuti kugira ngo tubashe gutsinda match kandi birashoboka sezi impamvu mwebwe mukunda byakitse cyane coach urakoze cyane turamushimira reka basi cyanyu kuri ramurasoma ya rurango akora kamije ikintu kubera amakosa arimo akora afite yakoze error kandi kubyakira byamunaniye wabonye yuko guhita agaruka mu mukino bisa naho byamugoye so aho kugira ngo rero tumu expose rero twagomba kuza n'undi muntu kugira ngo aze yongeremo imbaraga kandi ngira ngo urebye uburyo wagiyemo yakinye nawe byagenze neza ariko football je de rero ikosa ntagushobora gutsinda ikosa ritabonetse ngira ngo nimba mwakoze analyse ya match umupira wagiye mu izamu ryacu nuri abateye mu izamu so ni ukuvuga ngo rero kiba gisigaye rero ni ugutekereza umuntu akareba uburyo ashobora gukora kugira ngo azabashe kugira iki ariko umutoza hari icyo kibazo kinsubije inyuma gato ni kenshi ubona Zidane igihe muramugarura muri defense bayi nk'inshuro nk'enye muri ino fase reto kandi akaza amasimbu imwe mu badefanseri muri axe bakoze amakosa kuki mudafata iyo decision yo kugira ngo umunsi tuba harimo Zidane wenda na Ali ari muheruka ryari ari uyu munsi iyo niyo maci amaze maci umunani adakina sibyo kubera imvune so guhita umuzana rero ukaza muzana umwinjiza muri maci nk'iyingiyi kandi hari abandi bari basanzwe bakina kandi ubona bameze neza umukini nk'uri uvuyemo rero mu mvune umuintroduza buhoro ntabwo ari ukumuzana ngo uhite umushyira mu kibuga merci beaucoup